1, 2, 3. Hey guys. No, they say one have Buhari. 1, 2, 3. Hey guys. 1, 2, 3. Hey guys. Ni Mwiza. Ni Orbright. Yvonne. Mutesi. Turabishimiye cyane. Mutesi turamwishimiye cyane, Yarasaza neza. Twagakwiye. Yaheruka cyagiye hano ari kumwe na Sugi. Agomba kugaruka. Yateye amahane be. Mutete ngo bamwe by'amafaranga narabiremye. Oya bakuturikiye kudatanga amafaranga. Ego nakumvishije nabi dukirego. Sinababaye. Ibyo ngibyo byaratambutse tugira amakuru yawe. Amakuru ni meza. Imana. N'abantu bakenya. Ushaka ko Okay. Komeza. Apana bose like nago abantu bose nzi. Abantu bahagije nibo rusi. Bahagije. Shaka kubavuga amazina ka. Oya. Wani bawumugisha business hanze kandi atashaka kuzishyira. Nongera nari kugira ngo twega twicaye hano ari gushimira. Nabura natwe turi muri Oya ntabwo tubishaka niba ari kubiguhatisha guri. Oya. Ako turi. Ushaka kwivanamo wivanemo wenyine. Oya nanjye ndimo. Ahubwo vuga ngo na Mwiza turamushimiye. Ukuntu Mwiza yakurinda abakohost biwe. Ndashimira Mwiza niwara urakoze. Ibanga ryacu twembi. Wakoze iki bwite? Nawe twena Nyine waracimira. Nanjye nshimira nyine kubera abashimira nyine nshimira. Gushimire? Ingasha. Ahubwo uri wowe wacimira. yakoze iki? Wakoze iki? Twibwirira topic. Ibi twabivamo twibwirire ibyo tuvugane uno muntu. Iyo twaje hano the long igihe kinini tukimara turi kwimakiya. Turi kwinyuraho. Tumara amasaha 3 muri wese we. Okay, cyakoze okay. Ni ntoza ni the situation igutye imeze. Nabyumvishe nk'inshuro zingahe aho uri kuganira n'umuntu especially the opposite sex and then ukamara kuganira nayo nazo topic ya makeup maquillage yaza ugasanga barabyuriye especially nyine abahungu ugasanga barabyuriye ati ngo ngese ngo birabyonda mamwisinga ni byiki ngo ngiyewe ngo umugore wanjye yisize ibintu nka biriya ngo no ngo cyangwa se akavuga ati ngo nyine ngo ngarama wigi mwambara ugasanga bafite high opinion ku bintu byo kubakoko by'abantu bambara kandi most of the time maziya is just your size ni kiche ni kwisiga 100% ntabwo ari undi muntu hose mfite playlist yanjye nayishize aho ngaho umukobwa ndi gukina mu ntundi ndi gukoresha makeup ariko naba nibere ahantu hisanzuye ahantu ho ntari no kubitekerezaho ukumva bibaye topic like conversation nkaho hari umuntu kubiguhatira nkaho hari umuntu kukubwira ati hey ubwo ndi kwisiga makeup tugombe natwe twagakwiye none cyane murakoze kuntumira ntabwo nawe hageze duteye imbere nutubiye amafaranga kuri makeup oya abatika tuzabatumira nyuma iyi ni conversation yo twaje kugirana nk'abakobwa kugira nyine tuventinge tuvuga mbese ukuntu tubyumva nk'abakobwa igaragaza ko muri depression mufite agahinda mu gihe gaturana ubundi umuntu aruhuka avuze njye noneho muzi ntuza ikintu cyo numvishije no kikantera ubwoba umuntu ambwire ngo makeup zari z'abapfu ngo waduze ibintu ndahibaze iyo myaka yose ishize abavuga ni bake muze ko mwemereye inka umuntu yarasomye yes makeup zari z'abantu bapfuye zari z'abapfu umuhango w'abarabu muri Arabic umuntu wapfuye oya ahubwo njye
aba mutubwire ahubwo ikibazo umuntu kimwitera makeup ni igituma mwitera makeup ntabwo aba ari ukuvuga ngo umuntu ngiye kwitera makeup kwanjye suko mba mbona ko ndi mu bikomba hinyuye intuza nyine bajya bavuga no cyo mubwiye inosa ngo baba bashaka kwishiraho ubwiza ngo Imana itabahaye makeup ntabwo igira umuntu ntabwo ihindura umuntu ngo imugire mwitarari mwiza ya ntabwo ngiye kwisiga makeup kwanjye ntabwo nyisiga kubera ko ndi mubi ntabwo sintakunze ukomeza uri umukobwa mwiza ya ni nkuko uvuga ati kuki tutaryama mu nzu ngo wirwe mu nzu usohoke ugende utoze n'ejo uzabyuke ntiwoge kuki se woga ukisiga amavuta kuki wambara imyenda ukavuga ati umwenda urasa nabi reka nkumese cyangwa hindura ngo uyu nguyu ntabwo usa ni ujyanishije n'ibindi byo wari wambaye reka mbihindure rero na makeup nayo nuko nayo bifata ni umwambaro twambara ni umwambaro nuko tuba tubona nkuko wambara ishati akantu karambere na makeup nuko mbona kari none si ikibazo ko makeup ari umwambaro umuntu akayambara umwambaro ngo ahishe ubwambure bwe makeup wambara igiye guhisha aspiring ya wisize amavuta buri ikibazo ni kubaza utagenda wakushiza wabaye ya nawe akakubaza uri guhisha iyo ukarabye ukisiga utaretse kwisiga ndakira ikibazo kijyanye at the end of the nkuko iyo ugiye muri job interview ugenda ukoga ukavuga ati hari imyenda ngomba kwambara kugira ngo feeling confident hambuke niba nambaza n'ibibazo mbisubize neza that's how makeup ngiye ituma feeling kumva si kuvuga ngo ndi insecure or anything ahubwo niteye aka makeup mba mvuga ati oh so which means you tite makeup kireba ntabwo iheka bizo ntabwo bigize mara mbese iyo uri mu rugo wambaye panjama umva iyo uri mu rugo ukambara panjama utigeze wiborosa kumva wicaye ujya mu kirori ukavuga ngo ujya uvuga wambara upanjama umusatsi uri hejuru umeze nka gutya kumva ntunasokoje ntisize umukanwa kawe hari kunuka ugiye mu kirori ukagira ngo so bisobanura ko yitite makeup busa nabi bisobanura ko yitite makeup busa nabi I'm saying like very comfortable like uri comfortable ariko utakuhereza makeup rero iri part yo kugira cy'abakobwa bane nuko muzi ko mutatsinda tayari muzi ko mujye kuvugana mukaza mwinjira ngo tubwire nawe rata Yvonne twibwire iyo uri kugura makeup uri kwisiga makeup like ni kiye ni ubuwe mugambi wawe niwo mugambi wawe iyo uri kuvuga ngo uri kwisiga ngo uri kugira ngo uri kwinyura mbese nka gutya witeye ni ukugira nse neza thank you usatse gutete san gute no ntabwo bivuze ngo iyo utite ngo usa nabi ntabwo ari cyo bishatse kumenyesha uvuze ngo temeka kugira ngo use neza of course kurushaho usa neza ntabwo ari ukuvuga ngo asa nabi usa neza cyane ari ukuvuga ngo nkuko wakoga usa n'akajya koga ngo mbega tukajya koga thank you oya ntabwo turi kwisiga mubwiye ni nkuko waba usa nabi kavuga kajya koga nyine impamvu twisiga ka makeup ni ukugira turukige dusa neza ariko atari ukuvuga ngo tuyisize ngo ntabwo tuba dusa neza ari ukuvuga ngo iyo tuyisize ntabwo tuba dusa neza bivuze ngo twajya tuyihozaho nta nubwo twasohoka mu nzu nayo twisize n'umuzika twisize wajya no gusanga utisize kugira hatagira n'ukugwaho ntayo wisize ariko ntabwo ariko twisiga makeup buri gihe singo rero impamvu wisize no kugira nyine ntabwo usanga agahumureza debera meza ntabwo usanga ko kundi kwabyutse wambaye
byajama shari ntago ari byo tuvuga weho reka nkubwire twebwe turi kuvuga kuri bahungu avuga ati nge nsanze like umugore wanjye ntiyanasohoka mu ngo dusohokane yiteye akameka kumva mbese ushaka ngo umukurikire tumuri inyuma basa nk'ari gukurura kandi ugasanga abantu nk'abo usanga banavuga ntabwo bakwemera ko umugore wabo yisuka n'ubigisuka ndarambika se igoye abantu babatampera cyangwa bagiye mu byo gutampera ugasanga arafunze mu mutwe yashizemo wa mutwe mwanya umifungo oya ariko reka nkubwire no mu by'Imana I feel like ntago bagakwiriye kuzanya kugira gusuka cyangwa kwitera ka makeup ubundi reka nkubwire umugore yawe agakwiriye kwishimira ko yifata neza asa neza kumva asa neza anisukisha agasuka na makeup byagakwiriye kuboneka kumuhereza ayo mafaranga winjiye mu kiganiro cyacu winjiye mu kiganiro cyacu tuguharaguye oya reka nzimubaze none wakwishimira ugiye wambaye costume urukumva ni urugero mutashye ubukwe ora akagukurikira yambaye agakanzu wenda ko kurara n'urugero cyangwa rumbi cyangwa se oya rumbiya ni umuco wo kwiyambara ibyo nta n'ibirenze bavuga ngo niko washatse kwambara ariko rumbiya nta kintu rumbiya ni kuvuga ntabwo ari ibintu kuvuga kuvuga za jipo z'abantu cyangwa bajya guhingana no ashobora kuba yambaye ari oya kwambara neza ntabwo bivuze ngo wambare mini cyangwa ngo ntabwo ndi kuvuga ngo umuntu yambaye neza ngo yambaye mini ushobora kwambara ibirebire ukambara reka banza bazi ikibazo iyo rumbiya ashobora kuba yambaye iyo rumbiya ikaba imubereye yatambuka akaba asa neza subira kwa twiringi tuyingire rero ni urugero ubonye wambaye costume wambaye urukweto rwiza wogoshwe usa neza orasutse utugudi udututa nyine yambaye kakantu ko kurarana ni urugero cyangwa se bino bipanjama turarana by'ipantaro wareva wakwishimira ko agakurikira asa gutyo none iki kubera ko wumva ko atasiga ka makeup ngo agenda asa neza kubera ko udashaka ko gukurikira asa nabi mbese uri kugereranya imyenda na makeup ni urugero udashaka ko agenda asa nabi udashaka ko agenda asa nabi wakwifuza ko byose abishiraho nakabaza ikibazo sibyo ugiye kureba umupira cyangwa ugiye muri siporo ugenda wambaye ute ugenda wambaye imyenda ya siporo ugiye gusenga ugenda wambaye ute imyenda yo kujyana gusenga ugiye kubyina muri club ugenda wambaye ute iyo club nyine ubwo si byose bisobanuye ko bitewe naho ugiye wambara imyenda ijyanye n'iki naho ugiye ugiye mu kazi mufite uniform wambara uniform z'iki z'akazi ugiye kwishura wambara uniform z'iki z'ishuri umuntu ugiyeyo n'umwe se umuntu ugiye ahantu we n'umwe oya bari benshi ariko ndavuga tereka akaboko ngasige kubera kano kaboko ndikumva kambangamiye ngasige mu rugo njyana akaboko kamwe oya ntabwo bikunda sibyo reka soze rero cyane kuvuga ni kimwe uwo muntu niba ajya muri siporo akambara tiriningi yajya gusenga akambara imyenda kujya gusenga yajya mu ntuza akambara ibindi yajya mu ntuza akambara ibindi kubera iki niba hari ahantu agomba kujya yasura yakayisiga ahandi ntayisige ariko ibyo biri urukundo biterwa n'aho ugiye uramaje ariko urabisinze uwo muntu ni umuntu umwe ariko arahagiye maze isura yagenze gute arayisiga unsobanura impamvu uwo muntu yayisura yisize hamwe hagiye kandi hose hari abantu ariko ahandi ntayisige ni ukubera iki kubera biterwa n'aho ugiye ni preference y'umuntu nyine ndabyumva kubera icyo sura yayisize kubera iki ahambere yagiye atayisize agiye muri siporo oya nyine n'urugero witera makeup zigiye akenshi witera makeup zigiye nzitera ngiye ugiye gusenga ugiye muri Paris hari abantu bakwimvise kumva n'ubu ngubu wenda turi gufiriminga ahantu warembye ahantu ugiye muri gym ku kazi nta makeup uri mu rugo nta makeup biraterwa ubundi na preference none makeup
make up no kugira isuku ni kimwe iyo ugiye muri siporo ujya ukaraba ni kimwe muri siporo ujya muri siporo ujya ukaraba ukaraba isi utera make up ariko ukarabye ufite isuku so bisobanura yuko make up nta hantu ihurira n'isuku oya subiza ujya muri siporo urakaraba urakaraba ntabwo ukaraba subiza tujyane buhoro ujya muri siporo urakaraba ujya kuryama se urakaraba ukiborosa ukabere umusatsi niba ari gusiga igitambaro ukagishyiramo ku bigiye kuryama ijya hasanzwe ujya ku isoko urakaraba ukiborosa kuko hashobora guhura n'abantu ujya witera make up se so make up ntabwo ari isuku make up itandukanye n'isuku yes ntabwo ari isuku ni ukugira use neza okay so umuntu asa neza ryari make up ni umurimbo nyine nkuko dushyira neza ryari umuntu se bitewe na gender yacu nk'abagore kumva twe unesara umugabo usanga yagize yiteye make up abagabo ntabwo bagomba gusa neza oya n'abagabo bagomba gusa neza nkuko nabivuze preference y'umuntu nimba atumva adashaka kwitera iyo make up ntacyo bitwaye nta nubwo ariko abakobwa bose bazitera ni preference y'umuntu so ni preference y'umuntu none umukobwa niba atayiteye undi ntayitere bishatse gusobanura ko utayiteye asa nabi oya ntabwo ariko turi kuvuga okay none tubihindure make up ntabwo ari kugira ngo use neza oya ni ukugira ngo use neza kuri preference yawe hari umuntu wisiga make up ukaba nabi hari n'uwisiga ukabera neza rero cyakubaza uvuze ko make up ari kugira ngo use neza ndabajije umukobwa utayiteye aba asa nabi so bishatse gusobanura yuko ariko ntabwo basa neza nkaho bateye make up so nyine udasa neza basate udasa neza basate abasa kushutse nyine ntabwo abasa sanabi uri kutujyana ahantu hatariho uri kutujyana ahantu hatariho tujya kubwira abasore none ukujya kubwira abakobwa bagenzi bacu ari kubaburana uri kutujyana abakobwa bagenzi bacu make up ituma umuntu asa neza yes ndakubaje ko utayiteye abasa nabi no ntabwo abasa neza ariko impamvu ukora make up ntabwo ari ukubusa nabi ni ukubera iki ni ukugira ngo use neza kurushaho ubu nasa neza ariko kugira use neza kurushaho kongera ubwiza Imana yaguhaye mbese kongera kongera ubwiza Imana yahaye umuntu ubwiza Imana yahaye umuntu buri indi ubu zisize ngo wishimishe n'ahantu physically aho ngaho nahita nsanga tuyiringe ubundi yagushaka ubwiza Imana yaguhaye ubwiza Imana yaguhaye buri hano ukamubwire cyane ndi kubona tuyiringe neza gufollowinga yewe urakongeye oya niba Yvonne mu buzima busanzwe niba iri ahantu ukabona hari umwijima ukabona urumuri ujya hari urumuri nta mpamvu yo kwihata ngo umwana hari umwijima hari ahantu hari urumuri uva mu mwijima turi umwijima kabaye umukara none make up ubundi make up bisobanura iki make up what does it mean ni maquillage mu gifaransa bivuga mu gifaransa no make up oya bivuga mu gifaransa ukamubwira make up ntabwo wamutsinda neza mujyana okay ntabwo wamutsinda ariko ngiye ndi kukumva tujyane buhoro ngiye turi kujyana kwiringi ntabwo muri kujyana neza bavuye kuvuga kuri make up yes nawe uri hano kugira ngo usubize uvuge ko nabo bantu babivuga wenda ubumenye buke cyangwa musobanure nawe mwiza make up bisobanura iki subiza musubize ikibazo tujye hejuru make up tujye hejuru ni ijambo rusange umva ni ijambo rusange ni topic yacu tukwivuga isobanura ni ijambo rusange ntabwo turi kudefinisa make up nujya kudefinisa make up ntabwo turi ku break up the words y'ibintu tutaje this is not iyi ntabwo ari ntoza this is not Englishology where ugomba gushaka ntoza origine y'intuza y'ijambo
definition ya makeup sibyo makeup ni intuza ni products z'abakobwa bakoresha either day by day kugira ngo bimakiye urukumva kwimakiye bisobanura iki lisa makiyaje ntabwo kwimakiya nabyo ni ukwinyuraho muri make ni intuza ni products z'abakobwa bakoresha kugira ngo binyureho sibyo aho ngaho naho bigize bya makeup ntago bigize ngaho reka ndagusobanurire muri bimwe by'abakobwa bakoresha makeup for sibyo ntuza makeup looks are different bitewe naho ugiye nkuko babivuze kare iyo ugiye muri siporo ntabwo uba mukarabe mbere yo kujya kugenda kandi ntabwo ari ukuvuga ngo nta suku ufite ni kubera aho ugiye bigusaba kugira biri buze kugusaba kongera kwandura noneho wagira wavayo akaba ari gukara iyo niyo suku yo bagize sibyo na makeup zifite different makeup looks uturebye hano ntabwo wavuga ngo twisize kimwe ukumva hari abafite full face Orbright afite ntuza simple makeup I have full face nta numwe muri twebwe ufite gram habaho gram hakabaho full face hakaba even artistic zimwe zo expressing yourself ugakoresha face yawe nka canvas ukaba wakoresha amabara agiye atandukanye wenda ugakoresha na even na glitter cyangwa se flowers themselves ukumva so na makeup nkuko babivuze ni okazi hariho umuntu utasohoka atisize makeup akabyuka akitera no kuba utiteye makeup ntabwo biba bivuze yuko utiyitayeho kubera hariho n'ibindi bivuze nka face care aho ukoresha uba ufite daily routine ugashyiraho serum ntuza toner ugashyiraho moisturizer sunscreen sibyo ntuza anti wrinkles ntabwo ushaka wrinkles ugashyiraho ngo brightening serum ugashyiraho ntuza lip products just because utari kubona ntuza foundation kuri skin y'umuntu doesn't mean nta makeup yabigeze bashyiraho hariho n'abashyiraho minimum ukamureba ukavuga ati oh ngari kuba birageze nkuko babivuza buri bintu byose biba bifite igihe icyo nabazaga muri iki kiganiro turimo kuvuga makeup kubura kurwanya ijambo nabajije ngo niyo mpamvu ntabwo ushaka kurisubiza cyangwa ngo usubize ku byo n'abari hano wenda batazi ijambo makeup risobanuye iki basobanukirwe ijambo makeup risobanuye iki none se uwo reka nkubaze kugira ngo dusobanurire se ku bantu bose bari oya turukubazanya nabivuze ko ari intuza makeup bisobanuye products z'umuntu akoresha ari kwigira to make something up creating something. It's not creating something because you're not creating something. You're just enhancing something that was already there. Hoko wisiga mavuta uruhu rwawe ntirukushuke. Niko wisiga concealer igahisha ntuza dark circles ziri munsi y'amaso yawe kubera umaze umwana ari kurira ntusinzire neza. Rukumva? Right? I like Hoko. Ushaka makano kiaze kubwo guhisha. Which is this is very important. No, listen up. This is very important. Guhisha. Now, do you know the meaning of guhisha? No, Mwiza uhishichi. Should I say? Listen. Don't go too far. Answer me. Okay, ukuri gushaka kujya muri technology. Muri terminology no. Ukuri gushaka gukoresha terminology, gukoresha muri kajambo kose ko munavuze. Ngaho reka nigire ugakoresha concealer uri ku collecting dark circles ziri munsi y'amaso yawe. ariko tugomba kwandushinga reka nkubwire tureke no kureke uriya n'umuhungu kubera ko abahungu bundi ntago basaba ubundi abantu bose batari guhuza wabyiteremo uba mwiza n'ubundi cyatuzanye hano ni ukuvugisha impuza opposite sex batemera ibya makeup kwandikira bavuga nako bavugisha ariko nabyiza reka nakubwire ko naro gufuha akiri umukobwa yabaga byitera ukumva ni sawa
ukabikunda ariko ahubwo mubaze warabikunze ugomba kumubaza ntabwo wenda dushobora kumwemera ko warabikunze akaba atabikunze warabikunze umugore wawe yarabyiteraga none yamara gushaka ukamubuza yabikunda ari hano n'ubundi tumugana ufuha ababwira ngo bandi batike batanu twumvikane nzi neza yuko nta musayizi umuntu uvuga ngo uzi iyo waziteye cyangwa se utaziteye iyo utaziteye wenda a prefer cyangwa se nkunda utaziteye umwe muri mwebwe cyangwa bari muri mwebwe bavuga ariko n'ubundi ntitubikora ngo abantu bagenze gute baturebe cyangwa bagenze gute badukunde hari ababyemera se turabyemera ntabwo mubikora ngo abantu babarebe twese dufite preference zacu ariko ntabwo mbikora kugira ngo bandebe hari abazabivuga ko batabikora kugira ngo barebe sibyo wenda my question next will be none kubera icyo akenshi abenshi batera makeup in special occasions muri bwajyaje bari buze guhura n'abantu benshi ahantu hari by'abantu benshi niba purpose atari kugira ngo abantu bakurebe kubera icyo akenshi umuntu akoresha makeup ari by'ahantu bahurira n'abantu banyingana iki benshi kandi gahunda atari kugira ngo abantu bageze gute bamurebe but that's not the case turabireka now I understand ndabyumva neza yuko uyu mukobwa ari gukora makeup is for her own reasons right njye ntabwo ndi kujya mu muba ngushaka kubikora kugira ngo wemeze abantu icyo nemera cyo niba uri umukobwa witaho waba uri umukobwa ni ugomba gushaka niba umaze gushaka you should keep taking care of yourself niba umaze gusaza you have to keep taking care of yourself nawe njye icyo nashaka kuvuga ni kimwe iki ngiki ni ukubera iyo umuhungu afite umusatsi wamaze kumubara mwinshi ajya yireba akabona ntago asa neza sibyo akavuga ati ngomba kujya kwiyogoshesha sibyo nawe nshaka munyemerere ko iyo wirebye mu kirahuri utambaye makeup uba ubona udasa neza uzambara kugira ngo ugenze gute use neza mubyemere nubihakana umpereza impamvu nanjye ndabyemera ntabwo twabihakanye so urabyemera ko ubusa ntabwo busa nabi ntabwo busa nabi twebwe twakubwiye ngo niba udasa nabi kujya udasohoka ngo ugende umva ino umuntu yoga akisiga urakoze thank you ni nkuko ngiye muri dushe ngakaraba ngasohoka hano ntabwo nava muri dushe ntisize amavuta yawe amavuta turi kuyabara mu makeup oya nyine njye ndikuguhereza urugero bijya guhura nk'uko utamara koga ngo ureke kwisiga nabwo na makeup biba yari ngombwa ko aho ugiye ugomba kuyisiga wowe wumva ko muri wowe ugomba kuyisiga gakubiteho ntacyo bitwaye gashira use neza sibyo use nkuko kwisiga amavuta ariko n'amavuta yo wisize nuko ushaka gusa neza ntabwo ushaka kugenda wabaye umweru wabaye ivumbi ugende kuvumbuka none kubera icyo wisiga amavuta kugira usa kusa nabi ufite umweru usa nabi neza nashaka kurebera nuko ndashaka kumurambwiye ngo iyo ntiteye makeup mba mbona ndi muri iyo ntiteye ntabwo mba ndi oya ntabwo taturi ni makeup hindura reka kibazo iyo mwiteye aka makeup ukireba suso ufite confidence ukumva ukandi ntayitemba nkandagira ngo ndimu Shaka no. Kuri kandi No. nkomeje. Kuko wasega nanderi. Mboye kanga. Shaka no. Neza Yvonne. Yewe utaka makeup kajya hano. Abafite kamera bari kwifotoza. Umva ugomba kwifotoza. Of course. Niyo yaba ntayiteye na kwifotoza neza. Wumva usa neza. Yeah. So makeup ayi cyo yongeraho kitagenda cinze gute? Nyine uba wiyongeraho akantu. Hey you. None se bitwaye iki mwabyemera? Iri kiganiro sada. No rero iyo abo birebye kumvikane. Navuga ku bantu babireba. Navuga ku bantu babireba banje bagatangira bakavuga ibyanyu muri amukobwa kubera cyitera makeup. Ngibi sibyo? Ni ukubera no twavuga ku bantu bagira babishiramo amagambo mabi. Nkayo kuvuga ati ngo uramutse ibyisiga ngo tuzabageze mu rwanjye ntabwo kubikora wibeshe wisukishe ngo nzabikebura ngo kata ikibazo uwo abantu muri kubangaye sibyo ariko twembi tumaze gusanga ko twumvikane twembi tumaze gusanga yuko buri muntu wese afite preference imite makeup nuko kuri wowe wireba ukuntu utari mwiza kozitera ugasa neza ukumva ufite na confidence ntabwo ari uko utari mwiza biringa yari kantu ari ko wewe kwita jambo ry'uko kwasha reka
oya baza wumve tubanze tukosora mbere yo gutangira iryo twiza jambo tuvuga ko umuntu yisiga makeup nuko aba ari mubi Ntabwo aba ari cyangwa mubi, nuko aba yiyanze Koresha reke kutuvugira ibyo tutavuze Ivo tuba turi beza Ivo umbere ipfunutse ubize neza ndamusubiza ngewe umbere ipfunutse ubize neza umuntu aramutse gufotora ifoto kumvikana umuntu aramutse gufotora ifoto wareba ukabona ifoto ni nziza wareba ukabona ni nziza pe why editing oya kubera iki kubera ko ari nziza thank you anyway natwe makeup nyine zituma nyine twumva urakoze ufite kubera yuko confidence ariko kubera yuko iyo yafoto ubona ni nziza ariko hari akantu kari kubura ugenza gute ugashyiraho ugashyira dark ukongeraho urumuri ukagira gute kubera hari ikintu kinyenze nyine urundi rugero rworoshye akaze gate Yvonne ni kimwe nuko nawe wirebye ukabona ko hari akantu uri kubura ugashyiraho kuri makeup ukagira confidence so nicyo gusobanura rero we iyo wirebye ntabwo uri gukoresha umubi ujya gupfumura amatwi kumvikana ntabwo uri gukoresha umubi reka kuvuga mubi oya mubibi mvuge yuko urirebye ko hari akantu kari kubura ukwangiyeho uragiye sibyo ngaho tekereza wa muntu kira cyo kintu wa muntu wakureba uko buri muntu wese afite preference sibyo buri muntu wese afite preference tekereza wa muntu wakurebaga utaziteye yakureba kumva akunda kuba ahura utaziteye sibyo uwo muntu mureba nawe ufite preference kuvuga turi umuntu ni inshuti yanjye ndamukunda mukundira ko bameze kuri nawe utekereza waje wowe wongeyeho ibyo utekereza ko utari ukeneye I know they should mind their own business ariko wa muntu maybe ashaka kuza in your own business sibyo which means turi kuvuga different sex by the way ariko kureba akavuga ati umukobwa Yvonne ni mwiza ariko yakubona winjiye wakubise ingohe zingana gutya ibi bigeze gutya akavuga ati oh my god utekereza wa muntu he should mind his own business I understand but maybe try to take one step ahead none yamaze kureba akavuga ati ejo namunye turi muri sport damn she was pretty Cheka no what she was pretty what's going on you know uwo muntu yaje akakureba akavuga ngo kumvikane rwose yaje akakureba akavuga ati what happened none yaje akavuga ati uyu mukobwa ntabwo namwegera ngo mubwire ati ngukunda wenda uri naturel niki kubera ko ashobora kubifata nkaho nashomotse niki ariko yaba ari kumwe n'abana akavuga ati wenda reka ngerageze mbivuge cyane ku buryo wenda ni case wenda ashobora kubona namuhindura you never know kubera yuko nawe ufite preferences zawe nawe ufite ize kandi muze nawe uyu one of them kandi ashaka kugira ngo ube nkuko ageze gutera bishaka kuko iyo gukunda umuntu ubumva uba wamukunda uko wamubonye before ukavuga ati umuntu cyaka wamubona ukundi ukumva byo guciye intege none uwo muntu niba abonaga nta kintu kikurenzeho shaka nta kintu cyo kweditinga gihari agukubita nawe ukeditinga kandi none waje ngo bakubone uba wumva kuba avuze ati uriya mukobwa muzi afite ingohe nkeya none yagize nyinshi azikuye kubera icyo atazi ko ari mwiza atazifite kuca umuntu muri kumublaminga kandi waje ahantu bari ngo bakubone bamara kukubona bakakuvugaho bitwaye iki bashinga indirimbo kuri YouTube wamara kwishyira abantu batara comment ugatonga nango baje gutera iki comment washyize kuri YouTube ese no urakomeje natwe zawe tugenda tuvuye ngo uramunyaga kubera iki yagiye muri gym aramaboko aramaboko nayi cyangwa tuvuge ngo urafiye ugashika kuriya none se kamubaze ivo kamubaze naje umutipe ari yogoshwa kavuga ati shamutse mwinshi aho ubere kwera cyo ugabanyije ingo shaka na ntibibaho si bisanzwe se uramutse ubaye umuntu mwiza wenda ashobora kuba afite impamvu wenda y'uburwayi cyangwa se iki cyangwa se ategereza ko bene bimubereye yabona umuntu arimo amyabwiraga abantu it is good to compliment someone niba kubona umuntu ari mwiza yibirabura kujya kavuga ati man I love you kuntu ufite igikara cyiza kugira ngo hari umuntu ubireba akavuga ati wenda abantu bankunda kubera ndi igikara akagerageza guhindura isura ye yahindura ugasanga abantu batangiye kuvuga ngo ukuntu ngo afite igikara cyiza but you never said that so I feel like it's good to give someone a compliment so rero umuhungu aravuze ati ahubwo you lucky niba arabyumvishije ngo turamukobwa uramukunda adafite umusatsi none akaba yagize gutya it is good gerageza ko mwakwiye gushimira abo bantu ukavuga ati kubera let me tell you abakobwa kenshi batekereza yuko wenda abahungu bafite makeup cyangwa se wenda ntabwo mbizi kubera atari byo sura zitera kubera iki ariko mubwire ko impressing abandi bakobwa ariko bigeye ariko niba biramutse bibaho kuzitera udashaka kwerekana ku bahungu udashaka kwemeza abahungu na udashaka no kwemeza abandi bari kukubona ariko igiti cyawe wenyine wazajya unezitera ugiye kuryama okay kubera yuko is you have to feel good nzanira umusore ko kizitera ugiye kugenda abantu kandi ushaka kubona bakubona
no nukubera nta nubwo uba wemerewe kuryama na makeup ntabwo uryama na makeup ariko reka nkubwire oya buretse ibyo ngibyo bivuga ngo kuryamana hari baraziryamana ya ariko ntabwo wagagombye kuryamana you know ukuntu abakobwa mbese kambishyira muri ise you know ukuntu abakobwa dukunda high heels singo ushobora kugura inkweto ndende ziri uncomfortable zo wambara ukumva amanunu ndagushenguka ukumva ako still kazamba it's the same as makeup urazitera ariko ziri very uncomfortable kuzambara sometimes oya ahubwo hari n'igihe uzambaye for a long time ukumva amaso yawe mbese sinzi ukuntu ameze ni izina nubwo nyine tuzikunda ariko hari igihe uzitera ukumva nyine wahita uzikuraho ariko kubera ko uzikunze wowe nyine nyumva nyine niwo mpamvu dutandukanye namwe turi abakobwa dutekereza bitandukanye namwe ni izina nkuko n'urwo rukweto yaburetse nkuko n'urwo rukweto turwambara ikintu yagikunze reka mubaze kubera yuko uzikunze uramutse uzambaye wazambara ugiye gutwara imodoka amasaha 12 wenyine by yourself makeup kubera yuko uzikunze kandi zikubangamiye ngo pe bitewe ni pro unashiraho nansi yawe unashiraho n'izijyanye nawo uramutse wambaye inkweto zigufashe ziri kukurya sibyo muvuze ko wambara inkweto za high heels ziri kukurya aho kiyangana kazigumishamo sibyo murabyemeye wakwambara inkweto ziri kukurya wenyine amasaha 12 gutwara imodoka kubera high heels kubera zikunze ziri kukurya amasaha 12 wenyine kubera zikunze ukaba uri muzima mu mutwe oya jya kurikira hari jya kurikira turi kuganira wowe uri umuntu muzima n'ubwo ubwenge ukubukiriye kubangamiye inkweto na makeup nabihurira oya birahuye kubera ko ari tubikunda hari n'igihe ugomba birana comfortable ariko we icyo cyo kubangamiye ugakomeza gacyambara bari uri kukureba udukweto twiza hafi ya twose twiza iyo twagiye ahantu wajyanye inkweto ndende ikintu cya mbere kugeze mu modoka ni iki umva hano uzabikate ntabwo waza kurikira hano kuri YouTube bameze inyanza ikuramo nzikuramo ko mfite umwana si ubwo mutuye hasi ariko ujya ureba sheri data wamutura ariko ugira ngo sheri ako ugira ngo njya namuheka nzambaye hari twiza ndukunze abantu babana ubwo batabona n'ubabaye bugufi ugeze mu modoka y'idonke none ugeze mu nzu abasore bazangirika kandi atari bo bazambara abasore bafite ntuzari ikibazo guki niba ari ibintu by'uvuga ukaba uzi yuko 90% y'abakobwa babyambara kumva bakabyisiga buri butekereze yuko nuza opinion zawe kubikurizaho byose nk'uryo ngo biba biri uncomfortable ngo tubasanga ngo akenshi uyu muhungu yakubonye umeze ukuntu nta makeup wisize akabigukundira umuntu ukaba yagukunze ngo yakubona bikaba byamupura ngaho right ariko hari n'abakunda I understand sibyo sibyo I understand no kubona like nk'umuntu wo kunza yambaye twa dukweto twiza ndende amasaha 2 amasaha 3 arashize ukubona ari kunena. Hey guys, it saddens me to say ko twagize technical difficulties twajya dusanga ntuza video yihagaritse by ikiganiro cyari cyagishyize kure and ndavuga ati reka still tubahereze ntuza ibyo twari twavuzeho mbere, but all you need to know from now on nuko twatsinze inosa ntabwo ari kudushobora twari turi bane icyarimwe. Alright, nkuko muri kureba
ntuza amasaha yagiye twavuze turavuga ntitwamenye yuko kamera ntuzi umuriro wagize washyizemo irazima none kugira ngo tubabwire ati ikiganiro cyakomeje ahubwo reka duhatangire kuri Yvonne hano none asa nk'adusezereye atubwira n'ibintu byo twagakwiye gukomeza mu ntuza ibyo twagakwiye gutahana no munsi ahubwo summarizing icyo twatahana nuko kwitera makeup atari kuvuga ngo nugushaka ubundi bwiza nta bwiza ubushaka ubu bufite amen ahubwo twikunda uko turi icyo nshatse kuvuga twikunda uko turi yes icyo nshatse kuvuga kubera ko uba ukunze izo makeup kugira use neza kurushaho kuruta uko ntabwo ari ukuba wiyibagiwe uwo uriwe ntabwo uba wiyibagiwe uwo uriwe ahubwo twikunde ikindi nabwira aba nyine abo bantu bo hanze bavuga ati va kuri makeup ntabwo zikube wowe uri ndo kuvuga ntabwo zimubereye we kuri we ziramubereye kuko yazisize nareba iruhande azishaka mindinga business zawe zikwishyura business zawe zikwishyura izitakwishyura ariko se mubwira abantu ngo mindinge business mu gihe batakunze ibyanyu yambaye akanzu keza umuntu akabwira man I love your dress okay ni byiza ni thank you of course nyine nawe ngo don't love your dress ntabwo ari business zawe ntabwo wariguriye komeza negativite ku ruhande twakira positive on ntuza Orbright natubwire njye maze kubabwira ko njye ariko twakira only positive negative ku ruhande uzanye positive turakwakira neza tukanaguhobera n'abandi ntabwo amen kubera tuba twumva dusa neza twibwire mute njye ikintu nababwira bakayabumva amagambo y'abantu sinzi ngo ikintu ntabwo kikubereye si uko uba urimo kubwira ibyo kwisiga iyo makeup uba uri mwiza ahubwo ni uko ushaka gusa neza rero uzageza kubabwira ngo sinzi ngo makeup bimeze gutya ibyo bica hano bigendere bikomeze ibyo rero mukomeze ubuzima bwanyu mwikunde natwe tubakunde amen ari umugabo wabikubujije umugabo wanjye rero nabimbuza sheri wanjye mwiza understand ariko ufite kumbwira impamvu ubimbujije ukambwira nimba utabikunze it's okay tujyanye ntabwo nzabishiraho nzakuba kuri umugabo wanjye ariko ninzaba ngiye njyenyine njyanye n'inshuti zanjye usihangane nzaslayinga dafite kwisi ayo mafoto uzayabona kuri Instagram nzanayamwohereza nzamfotorwa mwohereza nta mukobwa wese ufotora usa neza mbabarira umpostinge kuri profile urabona ukuntu usa urabona neza neza nubwo utabikunda wihangane ino ngaho bwira abantu bacu in conclusion guys as I said before niba ugiye kugira kubwira umuntu udacikeba kudakunda makeup ze ni byiza gukora research kujyanye n'iyo makeup ukamenya wenda ntabwo nkunda full makeup ntabwo nkunda simple makeup ntabwo nkunda inzara ariko ntugikunda inzara y'umuhungu that's gay ugomba kubanza kubimenya kandi nanone ugomba is good to learn how to approach that person kubera kubwira umuntu ikintu abakunda ni byiza ko waba ufite impamvu cyangwa n'uburyo bwiza bwo kugira ngo umubwire icyo ngicyo ni kimwe ikindi kindi rero ku bantu b'abari n'abategarugori badukurikiye ni byiza kuba uri simple person it's good to be like a water ukaba uri kind niba umuntu akubwiye ikintu agatekereza ko wenda ari cyo cyiza kuri weho ntabwo yigeze gufunga umutwe ngo uvuge ngo I do this for me kubera to be honest you witere makeup kugira abantu bakurebe so don't even lie to anybody ukora kugira abantu bakurebe niba umuntu akurebye arakavuga ati ntabwo rukubereye ni byiza ko wumva rimwe na rimwe ukumva ukavuga ati wasanga bite ntambera koko ukabiva ugaye ku bindi abatambara amakanzu bambara amajipo hari n'amapantaro ni byiza kwitamo ikikubereye kandi abana bakubwiye umwe babiri ikindi nuko azajya wumva comment uvuye ku bakobwa kubera umukobwa ku mukobwa barabeshanya baby you look so good it's a lie
niba umuhungu akubwiye ngo usa nabi wambaye makeup usa nabi nta ikindi cyo kubeshya ariko umukobwa ariwe akubwiye niba umukobwa akubwiye ari kukubeshya kuko uyu abakobwa ba appreciating the effort you put in the something kubera they know how hard it is ntabwo twabivuze ikintu cyose twari umwanya munini ntabwo ari kuba ari cyiza niba umuhungu akubwiye ati izo nzara zisa nabi it's no okay other than that we love you kind of come on mama type of defense are very good so I'm hoping I'm hoping yuko bamwe mu bakobwa muri buze kugira kuva kuri full makeup mukajya kuri simple makeup abandi mugakunda ubwiza bwanyu birabe wiga iby'abazungu mukabivaho Sheri ntabwo babwira ngo ntibakambare ibiwigi ngewe hano nta nama ni gutanga ibyo biwigi mubiveho niba udashaka kubivaho bigumane ariko ntibikubereye. Thank you for watching. icyo mbabwira mwebwe mukomerezaho go and master your own makeup and then learning a face yawe umenye ibikubera n'ibitakubera noneho nuramuka ugerinze muri relationship and then uwo muntu ntaba abikunda mudampinga wishakira ubikunda. Oya iyo nama ntago ari listen there's so many fish in the sea you might find one that is not poisonous. Okay niba udashaka kugira niba udashaka kumudampinga uzajya ubyisiga adahari. Okay bari kubaroha. Last but not least abakobwa batitera makeup Saruti genda abatitera makeup ntago ari uko bavuze ngo ntabyo bagiye uko ntabyo yavuga ngo shango ngiye ngo ntabwo nkunda makeup ariko oro ajya haro none batipa bonje mbona nkavuga ngo wamushiraho aka makeup nyine byamufasha bibi. Thank you for everyone come on. Butankangurira byamufasha. Anyways mwabantu mwe murakoze cyane kureba kino kiganiro. Thank you so much for watching. Biganiro tuzakomeza tubibazanire. Yari Mwiza, comment, subscribe, notification bell, yes, and everything in between, and then tuzababonaho mu yindi video. Yes. Bye.